Ako kantu ariko ongera ubwe ngo ako kantu. Ako kantu. Ntore hano wenyine. Njye uri hano Ntajya njyenyine. Karabaye. Ngo bajya bavuga ngo ibyishimo birahenda, uwabiguha ku buntu ngo wakora iki ngo agushimishe? Halo. Amakuru ni meza tu, ibintu bimeze neza, nta kibazo, ariko amafaranga yarabuze mu iyi minsi byadanje pe, twarakubise byadanje, turakubitika ku buryo Ntose ngagishaka amangara? Oya, niba ari umurima muzima umuntu yagikomesira wenda byibuze basi miliyoni 2. Oya, naribi twareba, nta kibazo. Sawa, naribi ubwo ejo mva mu gitondo uzakuzinduka uzahita umbwira kabisa. Sawa, naribi. Menya mu iminsi akazi kagiye kuboneka sha. Ngo ibyishimo birahenda, uba biguhaye kubona ikingo murengete. Why are you running? Running, running. Oui. Amakuru ni meza. None wari uzi ko napfuye? Sindacyariho tu. Oya sha, wose ibintu wanywesha ujya munsi ntago nzawibagirwa kabisa. Urifata amafaranga ageze mu 200,000 yose ukayarya wenyine twafatanyije. Oya, nta kintu tuzongera kwivuganira na kimwe, habe na kimwe kabisa. Oya, no, ntibishoboka. Syagari we. Puh. Turi kuba icyo bigenze bite? Awe we sha, meze neza, nta n'ikibazo na kimwe pe. Ahubwo si uyu munsi ntabwo uri bujye ku kazi? Uyu munsi nihaye akaruhuko. Ah, ya karuhuko nawe urarwirirwamo. Chéri, ko n'agafanta se uyiheruka ku Fanta, fanta. Sha, mw'iyi minsi maze iminsi muze, niyo mpamvu nta fanta nyine. Ariko nawe cyo waribwirije ukakanzanira amata. Yego, nari kuyikuzanira cyangwa usigaye winywera inzoga? She what? Ikintu uba uvuga muri ubu n'iyi nzu ko uzi ko turi abadiva, twanywa inzoga gusa. Jya uragabanya iby'inzoga, nta nzoga muri uru rugo. Singo? Ah, reka tubyemere. Njye kureba umuntu wari umpamagaye twari dufitanye gahunda, ubwo ndibuze kugaruka mu mwanya. Singo? Ugasanga natwe duhishije, nta kibazo. Cyane nubwo kanyutse turasubira. Samantha! Samantha! Karame mama. Enda hano nkubwire. Baje mama. Samantha, wakurangira akazi ntabwo wagakora? Ko hari abantu nabonye bari kuvuga ko bakeneye abakozi. Mama nabikora. Nabikora ariko se mama nabikora. Akazi ako ari ko kose si wagakora? Eh mama nagakora. Akazi kose apfa kuba kampemba neza nagakora. Nyine ni ako gukora mu kabari. She what? Eh mama, akazi ko mu kabari se ubona nagashobora koko? Akazi ko mu kabari nta kibazo, ko nta kibazo wahagirira se? Mama, akazi ko mu kabari mba numva njye akazi ko mu kabari ntazi. Se buriya akazi ko mu kabari mama, njye mbona abakobwa bakoramo sinzi ukuntu baba bitwaye mama. Ni uko nabo aba ariko bifashe. Ariko ntareba niba ari ahantu heza mama, ntabwo akazi bandangira ntabwo nakaka. Gusa urumva byakunda? Icya mbere ni amafaranga ujye kugakora. Mama, nubu ndakubaha rega, ntabwo wampitiramo ikibi. Tuva mukobwa wawe, ahubwo ndakomeza mbibemo muri kiriya cyumweru ushobora kugatangira. Yego mama, ndishimye cyane. Ugatangira, amafaranga erega aba akenewe. Ngaho genda ube uri gutegura ibyo guteka dore ko twabareba. Yego mama. Alexi! Alexi! Karame mama. Enda hano nkubwire. Umeze ute se? Ni sawa. Naje. Ugiye kumeresha ku muhanda, hari ibintu tugiye kuzana. Narebe mama, tugenze. Warandangije, uranyuzura, na mukobwa wagusimbura mu buzima bwanjye. Ubuzima bwanjye forever. Yewe we, hano nta muntu uriyora. Madamu Samantha, Samantha. Karame. Madamu ariyesi? Bagiye na Dora. Bagiye hese? Ngo bagiye ku muhanda. Noneho uri hano wenyine? Njyewe hano njye. Ako kana, ariko ongera ubwenge, ako kana. Ako kana. Niho uri hano wenyine? Njyewe uri hano njyewe. Kabaye. She what? Yinjiza. Ewa, ariko rero ukamubwira wanyigishije kunywa inzoga. Buriya madamu abimenye batumanika mu inzu, kandi abizi nta nzoga. Zuba wumva ko ataryoshye. Ariko Kagira. madamu Ntacyo bareka, bareka. ku nzoga. Hakurya bareka. Iyi nzoga irakaze. Dada. Yawe wose urarasinywa wenyine, njye mba ntanapiribitsa rega. Hariya ntabwo wanyibagira. Hadufashe. Hadufashe. Ariko reba uriya munsi byagenze ute buriya? Bari Nta munsi. baduhaye, ndavuga ngo bari baduhaye ba mama cyangwa mama yara Nuko nyine nanjye nahise ninjira mu cyumba. Aho ubundi kari kabaye. Ariko cyakomeje no kuvugira hari ahantu ngiraga icana ni ikinyakavuyo, ni ikimenya ngo niba kigiye naho kigiye kimara ya masaha. Byibura basi Iki. iyo kiza kurangira. Icana kiratesha se umutwe, kitanamenya ngo se agiye mwiri ngo kibireke. Nta kundi nyine, zana nisomeye. Tujye turagasanga, ariko uri kunyigisha kunywa inzoga. Ariko ibintu kano ni umuntu sawa. umaze kunyigisha. Uba wumva ariko kataryoshye, ngambwira nawe, ngambwira nyine. Uba wumva Nta kundi nyine. kataryoshye. Kubona wambaye na neza uyu munsi kabisa. Sha, wambaye neza, ahubwo yabaye n'uyu munsi bagenda bagaherayo basi nk'umunsi wose. Byaba ari byiza. Byaba ari byiza, byaba ari nko muri paradizo. Ewe we, byadaye muri paradizo pe. Ariko wasanga ba madamu baje. Genda ubike iyi nzoga nyine, yibike, biravuga uyibike batayidusanga wagira. Ego, hagarutse. Sha, nahise ngaruka amakuru. Ni meza. Namwe muvuye neza, ko ntabwo amaguru yabaye amaguru. Njye nari saba utuntu twari tugiye kuzana no ku muhanda. Ewe, sha, nanjye nahise ngaruka, ntabwo natinze. Uru rugo sinabwo ibyo birimo kumva neza rero kereka. Gicana no kurya, genda urye sha, abantu uzi ko barigeze sha. Ewe, ibintu ni neza, turi yanyu simeze. Bimeze neza, ibintu biri kugenda. Awe we, ndi kumva ibintu Mama. biri neza. Waje. Iyi naje tuje none. None sinakurahisha ngo tuzane ibintu. Sha, nazana ibiryo ahubwo turye pe. Mama akazi. Mama, reba uyu ni wazanye inzoga. Inzoga? Inzoga. Bana nyir'ijuru n'isi, inzoga muri iyi nzu. Cyo ngaho ndebere mama, uri kureba. Inzira y'amacupa ni abana bayakinishaga, ntabwo ari inzoga. Nari nemeye kuzana inzoga yageze muri iyi nzu. Ahubwo hari n'ikindi.